inyamaswa mbi kurusha izindi cyangwa se inyamaswa zitwara ubuzima bw'abantu benshi kurusha izindi ku isi. The most deadliest animals in the world. Niyo ngingo tugarukaho kuri uyu munsi. Iyi ikaba intangiriro y'uruhererekane rw'ibiganiro 15 bizagaruka ku nyamaswa 15 zitwara ubuzima bw'abantu benshi kurusha izindi mu isi. Ushyize kwijanisha umubare w'impfu ziterwa n'inyamaswa ubwazo ni muto cyane ugereranyije n'impfu ziterwa n'indwara zikwirakwizwa n'izo nyamaswa. Ushobora gutekereza ko inyamaswa z'inkazuzi arizo zica abantu benshi ku isi kurusha izindi. Inyamara ntiwirengagize igisakuzo cy'Ikinyarwanda kigira kiti karakuriza karakuruta waduriwe. Usubiza nawe ati nakanyarira jisho. Uyu munsi turarebera hamwe inyamaswa ya 15 mu zitwara ubuzima bw'abantu benshi kurusha izindi mu isi. Shark cyangwa impigi yo mu nyanja, ubwoko bw'ifi ishobora kugira uburebure bwa metero 12. Ifi yibera mu birometero bisaga 2000 munsi y'inyanja. Iki ni ikiganiro inkomoko y'ibiriho. Ije nitwa Ange Gilbert habaguhirwa nguhaye ikaze kuri uru rubuga. Shark ni ifi ibarizwa mu cyiciro cy'amafagira uruti rw'umubiri, ikizwi nka squelette mu rurimi rw'Igifaransa, rudakozwe n'amagufa ahubwo rukagira ikitwa cartilage. Cartilage kugira ngo uyisobanukirwe neza ni ujya urya inyama igice kirenga ku magufa cyane cyane ku mbavu igikocagurika iyo uri kugikanja kanja, nicyo bita cartilage. Mu Kinyarwanda kikitwa igikucangwa. Ni ubwoko bw'amafi kandi afite amoko asaga 500. Amateka agaragaza neza ko ubwoko bw'amafi bwaba bwaratangiye kugaragara ku isi mu myaka isaga 420 uhereye ubu ngubu. Icyo gihe amateka kandi yerekana ko nta kinyabuzima gifite amagufa cyabaga ku butaka. N'ibimera ku butaka byari bikeya cyane. Shaka zo muri ibyo bihe bigaragara ko zitandukanye cyane mu miterere na shaka ziriho ubu ngubu. Witegereje neza shaka ziriho ubu ngubu bivugwa ko zatangiye kugaragara mu myaka 100,000,000 ishize. Shaka nk'andi mafi yose ifite umutwe, igihimba ndetse n'umurizo, ikagira imirongo myinshi y'amenyo mu kanwa kayo agenda avamo haza yandi. Hagati y'iminsi 8 n'10 amenyo ashaka asimburwa n'andi mashya. Shaka mu buzima bwayo itakaza nibura amenyo asaga 30,000. Imiterere y'amenyo ya shaka igenwa n'ubwoko bw'iryo zirya. Nk'izitwa tiger sharks zigira amenyo ameze nk'urukero kugira ngo abashe kunyura mu nyama z'ibyo ziba zahize. Uruti rw'umubiri rwa shaka rutandukanye n'urw'andi mafi afite amagufa. Kubera imiterere y'ibiko cangwa bigize urwo ruti, shaka igira icyakabiri cy'uburemere yakabaye kubifite, mu gihe yaba ifite uruti rw'umubiri rukozwe n'amagufa. Shaka igira imiterere itayemerera kuba yafata ikintu kiri mu ruhande. Ibi bisobanuye ko ubaye uri ahagana mu rubavu rwayo bijyagorana kugira ngo ugire iki gutwara. Ndetse ibi bituma shaka zitinya cyane amafi yo mu bwoko bwa dolphin, kuko yashobora kugendera ku muvuduko muremure kandi mu merekezo yose. 30% by'uburemere bwa shaka bigizwe n'umwijima wayo. Uyu mwijima wayo ni nawo utuma ishobora kureremba mu mazi itaruhamye. Byongeye kandi izitwa sand tiger shark zifitemo ubushobozi bwo kuryama ku ndiba y'inyanja zitagize ikibazo na kimwe zihura nazo. Ubu bwoko bw'amafi bufite ubushobozi bwo guhumurirwa ku buryo zishobora guhumurirwa igice cya miliyoni cy'igitonyanga cy'amaraso kiguye mu nyanja. Shark ishobora kubaho hagati y'imyaka 20 na 30. Nyamara hari amoko yazo ashobora kugeza ku myaka 100, yewe hari n'ivugwa ko ishobora kugira imyaka 200. Shaka zigera igihe cyo gukura nibura ku gihe cy'imyaka 13 kugera ku myaka 15. Zishobora kubyara hagati y'ibyana 2 kugera ku byana 100 bitewe n'ubwoko bwayo. Mu myitwarire rusange iranga sharks nuko ari ifi z'impigi ku rwego rwo hejuru. Iyo ziri koga shaka ziba zifite umuvuduko wa kilometero 8 mu isaha. Nyamara iyo zirimo guhiga uwo muvuduko wikuma inshuro zirenga 2 ukagera ku birometero 19 mu isaha. Hari ubwoko bwa sharks bwihuta cyane, bukaba buri no muri amwe mu mafi yihuta cyane, aho zishobora kugera ku muvuduko wa kilometero 50 mu isaha. Mu gihe cy'umunsi umwe shaka ikora urugendo rw'ibirometero bisaga 70. Ku birebana n'imibanire ya muntu, shaka ishobora kwendereza umuntu ari we biturutseho cyangwa se ikabikora nta ruhare umuntu abigizemo. Mu mwaka w'2020 raporo zigaragaza ko inshuro 129 zagerageje kwendereza abantu muri zisaga 57 byemejwe ko zabaye nta ruhare umuntu abigizemo. Naho izigera kuri 39 zabaye habayeho ubushotoranyi bwa muntu. Ahandi
ni nkaho shaka zagiye zataka ubwato cyangwa aho zaba zaratakiye abantu muri za aquarium hahanda abantu bororera amafi mu ngo zabo. Muri uwo mwaka kandi shaka zatwaye ubuzima bw'abantu bagera ku 10 bitumiza ku mwanya wa 15 mu nyamaswa zitwara ubuzima bw'abantu benshi kuri uyu mugombe dutuye. Nyamara ariko bitandukanye n'uko abantu tubitekereza, ubwoko buke bwa shaka nibwo bigaragara ko butwara ubuzima bw'abantu, kuko mu moko asaga 170 ya za shaka ubwoko bune bwonyine nibwo bwagaragaye ko bwataka ikiremwa muntu. Mu busanzwe kandi shaka zishobora kuba zidafata ikiremwa muntu nk'umuhigo wazo wa mbere, ahubwo zikaba zimwataka zamwitiranyije n'ibindi binyabuzima byo mu nyanja. Mu gihe ugiye mu mazi ashobora kuba arimo shaka, abahanga bakugira inama yo kutambara ibikomo cyangwa imiringi ishashagirana cyane, kuko byagukururira ibyago byo kuba waba umuhigo wa shaka. Mu gusoza nakubwira ko kubera uburobyi bwateye imbere cyane muri uyu mwaka turimo, hari abashakashatsi berekanye ko mu myaka 50 ishize shaka zari ku isi zagabanyutseho 71%. Ibi bisobanuye ko mu myaka 50 iri imbere nta gikozwe ubu bwoko bw'amafi buzaba bwarazimiye burundu. Mbashimiye kuba mwanteza abatwi, naho utaha turebera hamwe inyamaswa ya 14 mu zitwara ubuzima bw'abantu benshi kurusha izindi ku isi, ikirura cyangwa se wolf. Mbifurije gukomeza kugira amahoro y'Imana.